Nishimiye kuzakubona Yesu ubwuzaba ugarutse kunjyana ubwuzaba ugeze ku bicu nanjye ninze gusanganira. Murakoze. Nitwa Ishimwe Robert, nanjye nkaba nitabiriye Joe Gospel Talent Show. Nkaba nishimiye kubagezaho ibikorwa byanjye. Ndi umucuranzi, ndi umupianiste. So ni byiza cyane ko twese dufatanya abakurikira Joe Gospel Talent Show. Mwese murarikiye gukora subscribe and like. Hano hari subscribe, hariho share and like, so na comment hariya yasipfa ntimwibagirwe kwishyiraho. So turabishimiye kandi turabakunda cyane, mudushyigikire, araba ari inkunga ikomeye cyane kuri twebwe. So murakoze cyane. Amazina ni Ishimwe Robert.